twongeye kubaha ikaze inshuti zacu mukomeje kudukurikira kuri cano yacu ishuri rya mudasobwa dukomeza no kubashimira uburyo mukomeje kutwereka ko mukurikiye amasomo tukaba rero tugeze ku isomo rya karindwi tudatinze reka dutangire isomo rya karindwi aho tugiye kurebera hamwe ibindi bikoresho byifashishwa mu guhitamo kimwe mu bice bigize ifoto cyangwa se nk'umuntu ari mu ifoto cyangwa se nk'inzu iri mu ifoto cyangwa se n'ikindi kintu kiri mu ifoto dushaka kugihindurira amabara cyangwa se dushaka kugishyira mu yindi foto n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye umuntu ashobora gukora ubushize rero twarebeye hamwe ibice byo hejuru reka tujye hano kuri aka gakoresho ka kane kitwa Object Selection Tool na Quick Selection Tool na Magic Wand Tool ibi ni byo tujye kwigira hamwe reka duhere kuri iki cya mbere kitwa Object Selection Tool nkuko mubibona rero ni igikoresho cyifashishwa nkuko bigaragara ku izina ryacyo ni igikoresho cyifashishwa mu guhitamo ikintu kiri mu ifoto kugihitamo cyangwa se kugitoranya mu gihe ushaka kugihindura wenda amabara cyangwa se kugikora neza cyangwa se kugihindura ugishyira mu yindi foto icyo kintu kiri mu ifoto aricyo object cyangwa se nk'ikintu cyangwa se nk'umuntu runaka cyangwa se nk'inzu cyangwa se n'ikindi kintu cyose kiri mu ifoto mu gihe ushaka kugitoranya kugira ngo ubashe kugikorera icyo ushaka muri Photoshop wifashisha iki gikoresho ukuntu rero gikora uraza wenda tuvuge ndashaka guhitamo uno muntu uhagaze hano kugira ngo rero umutoranyemo iyi misozi iri inyuma ibi bicu biri inyuma nabyo ntibizemo ni ukugira gute ndaza nkafata kano kantu ngasukambeze nk'umusaraba muri kubona hano nkakanda kuri sore nkagumishaho noneho nkakurura nkasa uno muntu umushyira nkasa nk'umushyira mu kazu gutya iyo mbaye nk'umushyira mu kazu gutya mba ntegetse wenda Photoshop cyangwa se mba nyibwiye ati shakira muri aka kazu urebemo ikintu gishobora kuzamo kimeze nk'umuntu cyangwa se kimeze nk'inzu cyangwa se kimeze nk'ururabo ukimpitiremo ndashaka kugikoresha iyo rero umaze guselekisiyona gutya uhita urekura kuri suri yawe Photoshop igashakisha icyo kintu uyitegetse ngo ishakishe reka ture mu masegonda make urareba ko yahise ihitamo uno muntu neza ukuntu ateye n'ukuntu ameze Photoshop ye yahise ikora akazi kayo nayitegetse ko impitiramo umuntu muri kariya kazu nahisemo yahise inyereka ko ari uno muntu rero iyo dushaka wenda kumukorera retouche dushaka kumuhindurira wenda imyenda yambaye tukayigira irangi rindi wenda hasi umutuku tukagira umuhondo tukagira ubururu tukagira umukara n'ibindi bigiye bitandukanye cyangwa se tukamwimura tukamushyira no mu yindi foto nabyo birashoboka nk'uko twabyize ubushize nabyo birashoboka kuko ntabwo ushobora kumwimura kuko ushatse kwimura ino foto yose yagenda ariko mu gihe waselekisiyoniye kimwe mu bintu bigize ino foto nicyo kigenda cyonyine wenda reka tubigerageze dukande ko edit tujye kuri copy tuyishyire wenda hano hameze mu gishanga uno muntu tumushyire mu gishanga turebe urareba ko yaje kugira ngo rero tumwongere twavuze ko uza hano ugakanda show transform controls ugakandaho ukasa nk'uvivuraho gutya noneho ugakurura gutya iyo ukuruye uno muntu agenda aba munini gutya agenda aba munini urareba uno muntu tuhise tumushyira hehe duhite tumushyira mu birunga urareba ko agiye mu birunga kandi yari ari hehe yari ari ahantu mu musozi umeze gutya ariko turamwimuye duhise tumushyira hano urareba tubikoze mu masegonda atarenze icumi cyangwa se cumi n'atanu mu gihe ushatse gukatisha wenda bya bikoresho twize mbere bisaba kugenda ukata gake gake urumva ko bigenda bigutinza ariko kubera hano ahangaha urarakuba handitse ngo Object Selection Tool ibi bigufasha guhitamo wa muntu byihuse kugira ngo uhite umukoresha icyo ushatse noneho tujye kuri yanditse ngo Quick Selection Tool Quick Selection Tool nayo ihitamo nk'uko nk'iyingiyi nayo ikora ariko yo ihitamo akenshi ibintu bifite irangi rimwe reka tuze wenda hano kuri
tuze hano wenda hano ku ifoto tuvuge wenda turashaka guhitamo runa rurabo kuri no foto runo rurabo kuri no foto rero bakano kantu kameze nk'agateranyo kari mu kazeru niko twifashisha twabanje tuza hano dukanda kuri quick selection tool. Quick selection tool urumva ko ni ikintu kidufasha guseleksiona ikintu kiri mu ifoto byihuse quick mu cyongereza ni quick mu kinyarwanda bivuze ngo byihuse bityo rero uraza ukagira gute ugatangira ugakanda hano kuri kururabo ugakandaho ugenda urara ko uyitambitse bigenda byihitamo amabara agiye asa amabara agiye asa bigenda byihitamo urara ko Photoshop yo itemenya ko ushaka runo rurabo ugenda ugira gutya ugatambika urara ko iyo ugeze hano ku iherezo rwa rurabo rwose ruhita rwitoranya Photoshop yo itemenya ko nawe ushaka uruno rurabo urareba uru rurabo dushatse kurujyana handi hantu dushobora kurujyana cyangwa se tukaruhindurira ibara cyangwa se tugahindura background yaho ruri n'ibindi bigiye bitandukanye. Iyi quick selection rero idufasha guhitamo ikintu byihuse wenda reka duhitemo aka kabara k'umuhondo kari mu rurabo mu hantu hagati turebe nako ukuntu bigenda turaza dukandi quick selection tool turaza hano tukandi quick selection tool noneho ntago duhera hano ku ibara riri hano hejuru turahera hano mu muhondo tuvuze gutya du selectione rero ko ntago biri kugera ku mweru kubera iyi ngiyi iyi Photoshop yita cyane ku mabara asa rero iki gikoresho cyita cyane ku mabara asa nkaho yenda gusa cyane urereba iyi Photoshop yisigiye gute yise iza iselekisiona kano kantu k'umuhondo ko mu hagati y'ururabo ntabwo yagiye hano hejuru kubera yamenye ko ngiye nshaka iki nshaka aka kabara k'umuhondo ko mu hagati kuko sinigeze nzamura ngo ngeze hano ku mweru iyo nzamura ku mweru yari kumenya ko nshaka guselekisiona ururabo rwose ariko nirinze kujyana hejuru kugira ngo nselekisiona hano hasi ihitamo kantu ko hasi dushatse kano kantu ko hasi tushobora kugakuramo tugashyira tukagajyana ahandi bityo rero iyi quick selection tool dufasha guhitamo nk'igikoresho gifite amabara yenda gusa nibyo bikwihutira kurusha uko wakoresha ibindi bikoresho tujye ku kindi gikoresho cyitwa magic wand tool. Iki gikoresho cyitwa magic wand tool gikoreshwa gute cyo gikoreshwa ahantu hari nka background imwe cyangwa se nk'ahantu hari irangi rimwe risa wenda nk'ikirere cyangwa se nk'igikuta cy'inzu gifite irangi risa murareba nk'uyu muntu ari ahantu hari igikuta gifite irangi rya orange wenda kugira ngo uno muntu duhindura background y'igikuta cyangwa se tumwimure tumujyana ahandi hantu bisaba ko tumutandukanye n'iki gikuta bikaba nk'aho ari amafoto abiri atandukanye kugira ngo n'umuntu tumwimure igikuta gisigaye cyangwa se igikuta tukimure dushyireho ikindi gikuta cyangwa se dushyireho indi background. Nta kundi rero tubigenza turaza hano kuri aka gakoresho kitwa Magic Wand Tool tukaza tugahita dukanda ku ibara rigize icyo gikuta cyangwa se ibara rigize icyo kintu dushaka kwimura muri iyo foto tugakandaho gutya rimwe gusa. Urareba iyo ukazeho rimwe gusa Photoshop ihita ishaka ahandi hantu hasa n'aho hantu hagize gute wakanze urareba guhera hano hose hasa orange Photoshop yayisigire gute yayise ihatoranya irahaselekta ariko impamvu itaselekti hano hasi ni ukubera hano urareba rino range rya orange risa nk'aho ryerurutse hano hejuru ariko iyo uje hano hasi risa nk'aho ari umukara cyane niyo mpamvu Photoshop itahahisemo bityo rero naho turahita tuhahitamo kugira ngo hagire gute kugira ngo hiyongereho dukandeho tubwire Photoshop ko naha ngaha naho tuhashaka kubera hende gusa na hariya tuze hano dukande kuri shift kuri keyboard yacu tubise dukanda kuri sorry nanone hahita hiselekisiona nanone tuze na hano hasigaye dukande kuri shift kuri keyboard yacu cyangwa se kuri clavier yacu dukandeho
nanone gutya nahandi hasigaye tuze dukande urara ko igikuta cyose kiri inyuma y'uyu muntu cyatoranyijwe na Photoshop dushobora kugira gute iki gikuta dushobora kugikuraho tukazana ikindi gikuta cyangwa se uno muntu tukamukuraho tukamushyira handi hano cyangwa se tukazana undi muntu bityo reka tugerageze wenda turebe igikuta wenda tugikureho nta kindi dukora kubera iki gikuta cyatoranyijwe na Photoshop nta kindi dukora turaza tugakanda ku delete cyangwa se gusiba kuri keyboard yacu tukaza tugakanda delete cyangwa se ukaza hano kuri edit ukaza hano kuri kuri clear iyo ukanze kuri clear kiriya gikuta gihita kigenda rero gihise kigenda iyo haje tuno tuntu dusa nk'umweru n'umukara turi inyuma bivuze ko iyi foto nta background ifite bityo rero dushobora kuyongerera background tukayishyiraho inyuma wenda reka duterure no rurabo turushyire hariya inyuma yuriya mugabo turebe uko bigenda ururabo turuterure turuzane turushyire inyuma y'uyu mugabo urareba ko ruje hano imbere nk'uko twabyize kugira ngo turushyire inyuma iyi layer cyangwa se iyi file y'ururabo turayizana tuyishyire munsi turayiterura gutya tuyishyire hano munsi uruyiteruza hano inyuma y'uyu mugabo urareba ko runo rurabo ruje inyuma y'uyu mugabo nk'uko twabyifuzaga gutya urareba tumukoreye montage runo rurabo ruje hehe ruje hano inyuma tubifashijwe n'iyi n'iki gikoresho twize uno munsi cyitwa Magic Wand Tool aho gisekisona cyangwa se gihitamo amabara agiye asa ku ifoto murarera rero ko dutangiye kugenda twigira imbere gake gake dutangira gukora amafoto urareba ko nk'uyu muntu dushatse hano inyuma twashyiraho etage tugashyiraho ifoto y'umweru tugashyiraho wenda ikindi kintu cyose dushaka twagishyiraho kuko turigenga amaboko yacu arafunguye dushobora gushyiraho ikintu cyose dushaka kubera ino foto nta background ifite kubera twamaze kuyica bityo rero turabibutsa ko mwakora subscribe kugira ngo aya mavideo ajye akwirakwira ahandi n'abanyarwanda benshi babashe kuyabona babashe kumenya ubumenyi bwa Photoshop kugira ngo bajye babasha kubukoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi ndetse munasangize inshuti zanyu mubona ko aya masomo yagirira akamaro rero uyu ni umusozo w'isomo ryacu rya karindwi naho ubutaha turebera hamwe isomo rindi rya munani Imana ihorane namwe naho ubutaha bye.